But so many people, they misjudge the heart of God. nyamara abantu benshi bashidikanya ku mutima w'Imana. If I am diligent, if I am loyal, God will use me. Inshuro nyinshi turishwago nitugira umurava mwinshi n'ishyaka ryinshi tukaba abantu b'imfura imbere y'Imana, izaduha umugisha, izadukoresha. What does God want from you? Ni iki Imana ikwifuza wowe? You approach God as you are. Nuko uyegera uko umeze. When prodigal son, he came back, Mwana w'ikirara arakiza, the father said, se yaravuze ati bring the best robe, muzane ikanzu nziza, best sandal, muzane inkweto nziza, best ring. muzane n'impeta nziza. God is ready to give you the best of best things. Imana ibishaka kuguha ibyiza kuruta ibindi. Best righteousness, Imana ishaka kuguha gukiranuka guhebuje ukundi, best wisdom, ubwenge buruta ubundi, best hope. ibyiringiro biruta ibindi. This is the heart of the Father. Biri umutima w'ababyeyi.